Twongeye kubasuhuza kuri Mwigengesero TV kandi tubaha n'ikaze. Imana ibaha umugisha. Twagira ngo nanone dufatikanye ijambo ry'Imana ryanditse mu rwandiko Pawulo yandikiye Filemoni, igice cya mbere. Rugira igice kimwe, ni rugufi cyane. Igice cya mbere umurongo wa 20. Ayo magambo aravuga ngo bibe bityo mwene data nkubonemo umumaro umwami wacu, unduhure umutima muri Kristo. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusenge. Turagushimiye Mana yacu kubw'aya magambo tugutumiye kugira ngo uyatwigisheho kandi agire imbaraga mu mitima y'abantu, mu izina rya Yesu, amen. Aya magambo rero tumaze gusoma ngo bityo mwene data nkubonemo umumaro, icyo nagendereye ni ukugira umumaro, kuba uw'umumaro. Hari abantu babaho gutyo gusa. Hari umuntu wigeze kuduha ikizami aratubwira ngo hari ukubaho kugira ngo urye no kurya kugira ngo ubeho. Ni amagambo asa ariko adasobanura bimwe. Rero kubaho kugira ngo urye ni ukuvuga ngo ikintu cyose ubonye cyose ugomba kurya. Ni nayo mpamvu ubona abantu batavangura, buriya babaho kugira ngo barye. Ibintu byose bakanywa, atashobora kuvuga ati iki ngiki si cyo, iki ngiki ntabwo nkwiye kukinywa, iki ngiki cyangiza umubiri. Ariko ibyo byose ni Satani ubikurura. Noneho hakabaho n'ubaho urya kugira ngo abeho. Iryo jambo rishaka kuvuga ko habayeho ikindi kintu cyatunga umubiri, si ngombwa kuko arya. Ngira ngo intambara zose, burya mwari muzi ko intambara zose z'isi, aba bantu bose begura imbunda bakahasiga ubuzima bakajya kurwana, ni ibiryo bibatera, ni impamvu y'ibiryo. Nicyo baba barwanira, ni ukugira ngo bagire ibyo babona barya, nta yindi mpamvu yindi. Umuntu akambura ubuzima mugenzi we ngo kugira ngo abeho. Noneho ukibaza ukavuga uti ese uyu wambuye ubuzima ko umukuyeho kugira ngo ubeho, hanyuma wowe nihaboneka undi ukurusha imbaraga nawe akakwambura ubuzima, isi izasigara ituwe n'abagome. Ugasanga isi yasigara ituwe n'abagome. Ni nayo mpamvu maze iminsi nkurikirana biriya bihugu byateye imbere, mbona ubugome bubamo n'amategeko baba bafite akakaye. Ikintu cya mbere bamanza gukora ni ukuniga ijambo ry'Imana. Buriya ijambo ry'Imana rifite imbaraga mu buryo bwinshi butandukanye. Rituma abantu bizera, rituma abantu batinya, rituma abantu bubaha bakanubahana. Rero inshuti z'Imana, navuze ngo turashaka kuvuga ku muntu kuba uw'umumaro, umuntu akaba uw'umumaro. Aya magambo Pawulo yayanditse ari mu nzu y'imbohe, ahuriyemo n'umugabo witwaga Onesimo afunzwe. Yari yarazize ubujura, yaribye. Hanyuma ariko Onesimo yajyaga amusanga kwa Filemoni, batetse icyayi, akabona Onesimo azanye icyayi. Yari amuzi, Pawulo yari amuzi. Urumva umuntu waguhaye icyayi, urumva umuntu waguhaye ibyo kurya, ntabwo wamuyoberwa. Atungurwa n'uko amusanze muri gereza aho yari afungiye. Hanyuma rero ngo nibwo baganiraga, mubaza amakuru. Hanyuma Pawulo yari afite impano yo kwigisha abantu ijambo ry'Imana bagahinduka. Amuhindurira nanone muri gereza, noneho afungurwa mbere ye. Afunguwe mbere aramubwira ati rero nuramuka usubiye mu buzima busanzwe butari ubw'iyi gereza, buriya ubundi gereza igisobanuro cyayo, nubwo abantu bajya bagoragoza bagasaga bakayita utundi tuzina, ni abagororwa, ni abakireka da. Ubundi gereza ni mu irimbi ry'abazima. Ni irimbi ry'abazima, nicyo gereza isobanura. Ni mu nyenga y'abazima, niko navuga, y'abantu bagenda. Nubwo abantu bagerageza bakavuga bati reka duhimbe utundi tuzina, tuhite gutya na gutya, gutya na gutya. Ikintu ushobora gukatirwamo ubuzima bwawe bwose bakagukatira burundu, ukavuga ngo
none se nk'umuntu bakatiye burundu, aho hantu abazahagororerwa burundu burundu ni ukuvuga ngo azapfiramo. Iyo myaka amaze iminsi aragororerwamo, imbuto zizerera mu butaka. Nuko abantu bagashaka utundi tuzina bahita, ariko ubundi muri gereza ni mu irimbi ry'abazima, ni irimbi ry'abazima. Hanyuma rero Pawulo afungiye aho hantu, nibwo yamubwiraga ati rero nuramuka utashye ntuzagende. Yandika ruriya rwandiko, aramubwira tuzagende ujye kwa Onesimo. Abakunze kurusoma, yandikiye Filemoni amusaba ko yakira Onesimo. Aramubwira ati nimba hari n'umwenda ukimubaraho, njyewe uzawumbareho, aho nzazira nzawukwishyura. Pawulo yagize umumaro muri gereza, awugirira Filemoni, awugirira na Onesimo. Imana ihabwe icyubahiro. Hari abantu rero bagize umumaro. Hari umugabo bita Moridekayi wabaga ku irembo ry'ibwami, yagize umumaro. Imimaro y'aba bantu ngiye kuvuga iratandukanye, nawe urebe aho uri. Moridekayi umumaro yagize, yaburiye umwami bashaka kumutera kudeta ngo bamwice. Ibyo bintu byandikwa mu gitabo, birabikwa, ntibagira ikintu bamugororera, ariko wa mumaro yagize niwo watumye nanone akizwa ibyago. Bishatse kuvuga ngo imirimo dukora iribukwa ikatugirira neza. Hari umukobwa navuze mu kiganiro cyahise, wagiriye neza pasiteri. Pasiteri abatarashoboye kumva icyo kiganiro, pasiteri yavuye mu rugo yambara ipantaro yihuta, abona yakerewe, yibagirwa gufunga rasane. Ageze ku rusengero, yinjiye mu rusengero, umukobwa wari mu rusengero aba yamukubisamo, aba yamubonye, yari afite akenyeye igitenge. Abakobwa bo hambere atari abubu bagenda barata intege zabo, baririmbaga bakwembetse ibitenge. Nibikunda tuzaganira akamaro k'igitenge. Ntabwo ni umumaro munini cyane, ni akamaro k'igitenge. Ubundi nta n'umudamu ukwiye kujya mu materaniro adafite igitenge mu gikapu. Muri bya bikapu byanyu mutwara, muri za marete mutwara, nta mudamu ukwiye kujya mu materaniro adafite igitenge. Kubera iki? Reka mvuge wenda umumaro wacyo. Ashobora gutungurwa n'ibihe by'abadamu, wari umwana w'umukobwa waje mu materaniro, cya gitenge kikamufasha. Umwana ashobora kwitura hasi, cya gitenge bakakimuhekamo. Ni imirimo myinshi y'igitenge ntarondogora, ariko ubwo nari ninjiye mu nshingano z'abakozi b'Imana. Ntabwo burya kujya mu materaniro ari ukujya kumva ijambo ry'Imana gusa. Nigeze guteranira mu karere ka Musanze, nsanga habaye umuco, ndatangara cyane. Abadamu baho uwo muco barawugira, kandi Imana ibaha umugisha. Ni ukuvuga ngo marete zabo aho hantu kuri iyo paruwase baba bafitemo ibitenge, baba bafitemo ibitambaro, kubera ko bagira umuco wo kwinjira mu rusengero udateze igitambaro. Nta muntu wemererwa kwinjira mu rusengero atiteze igitambaro. Noneho iyo uhageze bakakubona, kubera ko baba bazi ko utabimenyereye, nta rubanza bagucira, ahubwo baragusohokana mu mutima w'urukundo, bakakubwira bati mukozi w'Imana, twebwe hano dufite umuco, nta muntu winjira mu iteraniro atipfutse. Twari tukuzaniye agatambaro kugira ngo ukitege. Ubwo ukakitega unezerewe, icyo kintu ukazakibibukiraho uti nababonanye umuco. Hari n'ahandi kuri paruwase nateranye, iyo telefone isonye uhita uyijyana mu kibo. Ni ibintu bazi. Ubwo nimba ari pasiteri, ntabwo ari ukuvuga ngo niyo abakirisito. Pasiteri nimba yibagiwe akayishyira ntayishyire muri siransiye igasona, yarahagurukaga agahita ayijyana mu giturisho. Ubwo mbese ari nk'umuco wo kwanga ibigeragezo. Nuko uti hari ibyo wavuga ukavuga uti ese ako kavuyo sinakemera. Hari abandi bagira amategeko
atandukanye mu gisirikare. Mu gisirikare se kuterera isaruti umwana ubyaye kubera ko akurusha ipeti nuko ukaritera da. Ubwo rero habayeho gupfukama n'ivi nawe waritera. Uwo ni umuco, nibyo bita dogitrine abantu bajya bagira. Naho uyu munsi wa none nigarukiye rero kuri uwo mukobwa, nubwo ndi kurondogora bwose ariko mwihanganira ubwo burondogozi. Uwo mukobwa rero yari akenyeye igitenge, yambaye n'ijipo imbere. Urumva ko icyo gitenge cyagize umumaro, ahita yihuta arakifubika, aragenda asuhuza pasiteri ati mwaramutse pasiteri, mukozi w'Imana makuru. Ahita amwongorera ati hari ikintu ndashaka kukubwira, ariko amukurura agira ngo atere umugongo abakristo hatagira umumora. Kandi koko byarangiye nta mukristo wigeze amubona. Aramubwira ati rero buriya ubonye nawe nje kugusuhuza, ati ntabwo ari ugushira isoni rwose, mumbabarire. Ati rwose, ati ngiye kubibabwira. None aramubwira ati mwinjiye, ati mwibagiwe gufunga rasane y'ipantaro. Ati nangaga ko abakristo baza kubibona. Ati rwose ntabwo ari ugushira isoni. Pasiteri arapfukama, arambura amaboko, amusabira umugisha ukomeye. Aravuga ati mwana wanjye, ati Imana iguhe umugisha. Mu gihe ngo hari abadamu yahuye nabo bari baje kuririmba, bagira isoni. Bagira isoni zo kubimubwira. Hanyuma yabitanzemo ubuhamya, b'abadamu baravuga bati twahuye bimeze gutyo, tubura uko tukubwira. Ati umwe akabwira undi ngo genda umubwire, undi ataragira ngo iki. Nuko baraza. Hanyuma uwo mukobwa nawe yabaye intwari. Imana ihabwa icyubahiro. Kuba intwari ntabwo ari ukwegura imbunda gusa. Kuba intwari ntabwo ari ukuba uzi kurasa amasasu menshi cyane. Kuba intwari ntabwo uba uzi gushyira imyambi ahantu hatandukanye. Kuba intwari ni ugukiza abantu, ukabakura mu makuba, ukabashyira mu mahoro, ugakura abantu mu nzara, ukabashyira ku biryo, ugakura abantu mu kwambara ubusa. Mbese umuntu aba intwari mu gihe cye. Kandi nta muntu utaba intwari. Buri muntu wese wigenzuye uzasanga nawe aho wabaye intwari. Hari n'abandi baba ibigwari. Hanyuma rero na wa mupasiteri nawe yabaye intwari, kuko yakoresheje inama y'umuryango mu rugo iwe. Abwira abahungu be, arababwira ati bana banjye, ati mfite ikibazo gikomeye, ati kandi umuti ufitwe namwe. Ati uraba intwari niwe uzabikora. Abaha ubuhamya bw'uwo mukobwa ukuntu yamugiriye neza. Aravuga ati rero uwankundira, ati yaba intwari akazajya kunsabira uriya mukobwa akazatubera umukazana. Abana b'icyo gihe bari bacyumva, ntabwo ari nk'abubu. Umwe aba yavuze ati mukuru wanjye naramuka atabyemeye, ati rwose nzaba intwari mushake. Ati yakoze umumaro. Uwo pasiteri nawe yabaye intwari kuri uwo mukobwa. Byarangiye koko uwo mukobwa ashyingiwe kwa pasiteri. Hari undi musore nanone washakanye n'umudamu, wabyariye iwabo abana 3. Uwo musore nawe yabaye intwari. Imana ngo yaramubwiye iti uzagenda usabira uriya mudamu, ko hari umudamu ukunda gukorera Imana. Iramubwira ngo nzaguha ingororano nk'iy'abashumba. Uwo musore aba intwari, aragenda aramushaka, bagize urugo rwiza. Hari undi musore nanone wabaye intwari, ashakana n'umukobwa wari maraya, atitaye ko yamubonaga mu buraya. Hanyuma amaze gukizwa barabana, Imana imugirira neza. Uwo nawe yabaye intwari. Hari undi mutasi, muri ba batasi bagiye gutata i Kanani. Muribuka ko maraya Rahabu yabahishe, hanyuma yajya kubasezerera mu gitondo, akaza kubasaba ati rero nimuza gutera uyu mudugudu rwose muzamfashe, ntimuzandimburane n'umuryango wanjye. Barabimusezeranya, bamuha n'ikimenyetso azakoresha. Hanyuma
byaje kurangira muri ba batasi 10 umwe muri bo bamaze gukora igikorwa Imana yari yabategetse, yaje gushakana n'uriya mutasi, ashakana na Rahabu, ashakana n'umwe muri bariya batasi. Abakunda gusoma Bibiliya, mujye mukunda gusoma ijambo ry'Imana, muzasoma ngo kanaka ngo yabyaye kanaka kuri Rahabu. Ni uwo nguwo yari mu batasi, mu bagiye gutata i Kanani, hanyuma amugororera, aravuga ati nk'umuntu waturengeye batugose tugiye gupfa, ati nta kundi, ati tugomba kubana. Uwo nawe yabaye iki? Intwari. Aba bantu bose rero bagize umumaro mu gihe cyabo. Hari abatwambitse inkweto zidusaziyeho, hari abaduhaye imyenda twambaye ubusa, abo babaye intwari, nabo batugiriye umumaro. Mbese icyo nari nagendereye, umuntu wese akwiriye kuba intwari kandi akaba uw'umumaro. Niho rero Pawulo yabwiraga Filemoni ati mwene data, ati nkubonemo umumaro, unduhure mu mutima, unduhure, ati ugenze gutya na gutya. Rero Imana ibaha umugisha. Nashakaga kuvuga ko umuntu akwiye kuba intwari kandi akagira n'umumaro. Icyubahiro kibe cy'Imana. Urakoze Yesu, ndagushimiye ku bw'aya magambo, utwigishe kuba intwari mu izina rya Yesu. Amen.